Tushukwa na tinchi binyuma.
Thank you.
jest bardzo wielkiego kochana. Kochano Pawlicę Kamila, Pani Katarzyna Tomasza. Witku i za pokazę, no, kilka wybrania, jedna wielka Kamila, Pani Katarzyna Tomasza. Pani Gracias.
Jangan lupa untuk berikan
ibisubizo binyuranye bijyanye n'imyitwarire inyuranye. Uwa mbere yagize ati ndahanze, nyuma yisubiraho ajyayo. Uwa kabiri ati yego yihuse ariko ntiyajyayo. Bantu bitandukanye bakurikiye, reka rero babaze ufite igisubizo cy'ikibazo ngiye kubaza ashyigikiye hejuru, tumwegereze indangururamajwi maze asubize. Muri aba bombi uwavuze ati ndajyayo ntajye, uyu wavuze ati sinjyayo akisubiraho akajyayo, muri aba bombi ni nde wakoze umushahara mubyeyi? Nguko kabiri uwa mbere wagize ati ndanze akisubiraho akajyayo, umuhamagaye cyangwa amafaranga ya leta
cyaha ariko ku rundi ruhande bakaba abiyita abiyita arabiyita biyita neza abiyita intunga abana imana babaye ubuzima
Zara.
bityo nzashobore kuzasangira n'ingeri bya Mariya ibyishimo by'ijuru hamwe n'abatagatifu bose. Bavandimwe, twisunze umubyeyi bya Mariya n'abibazwaho mu byo dusaba isi yacu amahoro, cyane cyane dusaba amahoro mu bihugu birimo intambara. Dusabire urubyiruko, dusabire abana bacu, dusabire imiryango yacu, dusabire igihugu cyacu cy'u Rwanda, dusabire kiliziya yacu ngo twese Imana iduhe ibyishimo n'amahoro. Dukesha kumvira Imana, kumvira ubushaka bwayo ndetse no kuyikundira mu mubyeyi bya Mariya n'abakozi bawe. Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Glória.
Thank you.